Ndabasuhuza mwese badukurikiranye kuri Bavandimwe TV, mumeze mute? Amakuru yanyu? Imana ibarinze ite? Uyu munsi mbazaniye ikiganiro, turashaka kwiga ururimi rw'Ikigande. Mbalamusizza mwenna abali eyo, timugamba mutya, muli mutya? Leero mbaleetedde ekyokuyiga eky'olulimi Oluganda. Ndagira ngo tujyanirane kandi tujyane hamwe kugira ngo tubashe kwiga ururimi rwacu rw'Ikigande. Njagala tugende wamu era mugoberere tugende wamu mu lulimi lwaffe olw'Oluganda. Abantu mushaka kwiga uru rurimi rw'Ikigande, abantu mwenna abaagala kuyiga luno lulimi olw'Oluganda, njagala mugoberere, ndagira ngo mudukurikire ate mukole subscribe. Ndagira ngo kandi mukole subscribe ate muddemu era mukole ne comment, share, musharinge ku bonna, bino ebyokuyiga byaffe bituukenga ku bonna. Ndagira ngo mukole share, mukole comment kugira ngo bino biganiro byacu bijye bigera kuri buri muntu wese. Ekyokuyiga kyaffe eky'olwaleero, njagala tutandikire ku buntu obutonotono obusookerwako. Icyo kwiga cyacu cy'uyu munsi, ndagira ngo dutangirire ku buntu butoya butangirirwaho. Okugeza mbese icya mbere, njagala tutandikire ku kintu kino ekyokubuuzaako ku bantu. Ndagira ngo dutangirire kuri ibi bintu byo kuramutsa. Okugeza tuvuge nko gusuhuza, tugeze nga okubuuzaako ku banno, tugeze nko gusuhuza kuri bagenzi bawe, tuvuge nko gusuhuza kuri bagenzi bawe. Nicyo kintu cya mbere cyo tubanza gutangiriraho. Dutangirira mu gusuhuza, dusohokera mu kubuuza. Twamara twaba turangije mu gusuhuza, tukabona tukajya mu zindi mvugo. Bwe tumala okuyiga okubuuzaako bantu baffe, aho tugenda mu bintu ebirala. Bavandimwe rero, ndagira ngo mudukurikiranye mwe kuri Bavandimwe TV, mwe bannange abatugoberera ku Bavandimwe TV, ndagira ngo bino biganiro bitazagucika. Njagala bino ebyokuyiga tebikuyitangako, ubikore nk'akamenyero, ujye wiga buri munsi, bikore buri lunaku, tovangako. Icya mbere, mwaramutse. Ekisooka, mwasuze mutya? Abanyarwanda bakunze gukoresha iyo mvugo ngo mwaramutse, ariko mu Kigande mwaramutse usanga bavuze ngo mwaraye mute, kuko ijambo mwasuze mutya risobanuye ngo mwaraye mute. Mwaraye mute niryo jambo risobanura mwasuze mutya. Irya kabiri, mwasibye mutya, mwiriwe mute. Iryo ni ryo jambo rya kabiri bakoresha bari mu gusuhuza. Mwasibye mutya, mwiriwe mute. Mwasuze mutya, mwaramutse muti, mwaraye muti. Uko ni ugusuhuza kwa mu gitondo. Mwasibye mutya, uko ni ugusuhuza kwa kumanywa. Ibyo ni ibintu bakunze gukoresha mu gusuhuzanya. Izo ngira ngo nizo mvugo dukunze gukoresha turi gusuhuzanya. Ndowooza ebyo bye bigambo bye tutera okukozesa. Nga tuli mu kubuuza. Ebirala, ibindi. Ijambo ebirala bisobanuye ibindi. Tugeze, iyo avuze ijambo tugeze, aba ari kuvuga ngo tugereranye. Mu yandi magambo, tuvuge nko gukora ikintu runaka, tugereranye, tugeze. Irindi jambo okugezesa, okugezesa. Uri kubyumva neza? Okugezesa, iryo jambo kugerageza, kugerageza, okugezesa, kugerageza. Iryo naryo ni ijambo bakunze gukoresha, okugezesa, kugerageza. Tutambule, tugende. Tambula, genda. Simbura, simbura, tuvuge umuntu tsimbura, mu runyarwanda ni ugutsimbura. Nimba uri nko muri ufite nka moto, ukaba ugiye gutsimbura, arakubwira simbura tugende, tsimbura tugende. Okay, ngira ngo turi kumwe, ukurikirane aya magambo ukuntu akurikirana. Banange, banange, bavandimwe, banange, bavandimwe. Uko nibwo busobanuro bwa banange, bakunze kugikoresha cyane, naye banange ariko bavandimwe, naye banange ariko bavandimwe, bakunze kugikoresha cyane mu rurimi rw'Ikigande. Tonkwatako, ntumfateho, tonkwatako, ntumfateho. Tonsindika, ntunsunike, tonsindika, ntunsunike. Uri kumva uko amagambo agiye asobanurwa, ndagira ngo dukomezanye. Owulira engeri gye tugenda nga tunyonyola ku bigambo, njagala tugendere wamu ffenna. Ndagira ngo twongereho ku yandi magambo nk'aya: naridde ekyenkya, nariye ibya mu gitondo, naridde ekyenkya, nariye ibya mu gitondo. Naye ariko sa naye saalidde ekyemisana, ariko sinigeze ndya ibya ku manywa. Mpulira njagala kulya, ndumva nshaka kurya. Mpulira njagala kufuka, ndumva nshaka kwihagarika. Mpulira njagala kufuka, ndumva nshaka kwihagarika. Oyo ye kitange, uwo niwe data. Oyo ye kitange. Uwo niwe data. Oyo ye mmange cyangwa se oyo ye mama wange. Uwo ni mama wanjye. Oyo ye jjajja. Uwo ni nyogokuru cyangwa se ni sokuru. Hariho jjajja omukazi, nyogokuru, jjajja omusajja, jjajja omwami. Ushatse wavuga jjajja omusajja, jjajja omwami, sokuru. Batandukanyiriza kuvuga omwami cyangwa se omukazi. Umugabo ni umwami, umugore ni omukazi. Ukaba uri kuvuga nyogokuru w'umugore, sokuru w'umugabo. Ndagira ngo uno munsi tugarukire aho, tuzongeraho ibindi bintu, wowe uragiramo ikibazo utubaze ikintu wumva ushaka ko twigaho, dukomozaho kugira ngo ibintu bigende neza. Urabona ikivi iyo uri kugitangira kiravuna, ikivi iyo uri kugitangira kiravuna, ariko uko ugenda ukigera hagati kigenda cyoroha. Ntutinye, webaza ikintu wumva wifuza ko twaganiraho mu rurimi rwacu rw'Ikigande. Dufatanye kugira ngo dukuze, twige, tumenye, dusobanukirwe ururimi rw'Ikigande. Gwe Omuganda ali eyo, tova ku Bavandimwe TV. Eno TV yaffe, eno channel yaffe y'Abavandimwe TV ejja kuyigiriza olulimi rw'Ekinyarwanda. Luno olulimi olw'Ekinyarwanda, wano bwe tuba tuyigiriza Oluganda, gwe naawe ojja kutegeera olulimi olw'Ekinyarwanda. Tovaawo, gwe kola subscribe, bino ebyokuyiga bikutuukengako mu budde, tovaawo. Era gisharingire banno eno vidiyo, naawe togiyitako, giwulirize n'obwegendereza osobole okukwatamu ku ebyo eby'Olunyarwanda, kubanga ojja kuba ng'owulira Oluganda lwaffe ng'olumanyi, owulira ebigambo bwe mbinnyonnyola awo mu Lunyarwanda. Bwe beerako tugoberere bulijjo. Eno TV yaffe, nabagambye, eno channel yaffe yazze kumala, egenda tuyigiriza ebintu bingi. Ye tugenda kubatuusangako ebintu bingi. Eno channel yaffe ndowooza ejja tubeerera bulungi. Okola subscribe, ate bw'awulidde tegeezako n'omulala, wandikemu Bavandimwe TV tugende ffenna. Yewe muntu uri iyo ngiyo, ndagusabye ngo iyi Bavandimwe TV yacu uyikurikirane, tuzakugezaho ibiganiro. Ndi kubwira Abagande ati mwe mushaka kwiga Urunyarwanda muri Abagande, mushobora gukurikirana bino biganiro. Uko nsobanura Urugande ndi kwigisha Abanyarwanda, niko nawe wakwigiraho Urunyarwanda wowe Mugande.